Umucakara watinyutse guhindura amateka. Mu bwami bukomeye bwa Ottoman hayoboraga umwami ukomeye witwaga Suleiman. Yari afite byose: imbaraga, icyubahiro, ubutegetsi. Ariko hari ikintu kimwe atari azi. Ntabwo yari azi ko ubuzima bwe bugiye guhindurwa n'umukobwa utari ufite na kimwe. Umunsi umwe mu bwami hinjiye umukobwa w'umucakara, yari afite ubwoba bwinshi, umutima uremerewe. Uwo mukobwa ni Hurrem Sultan. Yicaye wenyine mu cyumba, ararira, aribwira ati: "Ese ubuzima bwanjye burangiriye hano? Ese sinzongera kubona abo nakundaga n'ababyeyi banjye?" Ariko nyuma gato amarira arayahanagura, amaso ye ahinduka ayuzuye imbaraga. Hurrem yiyemeje ko ubwe ataje guheranwa n'agahinda mu bwami, ahubwo aje guhindura amateka ye. Ntibyatinze, izina rye ritangira kumenyekana mu bwami. Umunsi umwe ahamagarwa kujya imbere y'umwami. Mu cyumba kinini cyiza cyane, Hurrem yinjira atinya ariko akagerageza kwihagararaho. Umwami aramwitegereza, aramubaza ati: "Uri nde ku buryo udatinya kunyitegereza gutya?" Hurrem, nubwo umutima we wari uri hafi gusimbuka, aramusubiza ati: "Ndakureba, mwami wanjye, si uko nagutinyutse, ni uko nkubaha." Ayo magambo yahise akora ku mutima umwami. Kuva uwo munsi Hurrem atangira kwinjira mu buzima bwa sultani. Ariko aho hari urukundo, ariko hari n'abanyeshyari. Mu bwami harimo undi mugore ukomeye witwaga Mahidevran. Yari asanzwe ari hafi cyane y'umwami. Amaze kubona Hurrem, umutima we wuzura uburakari. Umunsi umwe aramwegera, aramubaza ati: "Ntuzigera na rimwe unkura muri uru rugo rwanjye, ntuzigera na rimwe uzigera untwara umugabo, kandi ntuzigere wibagirwa ko uri umucakara, nta nubwo uzigera ungana nanjye." Hurrem aramureba, aramwenyura buhoro, aramusubiza atuje: "Uyu munsi ndi umucakara, ejo sinzi uwo nzaba ndiwe." Icyo gihe ibintu bitangira guhinduka. Hurrem atangira kubona ko muri ubwo bwami gukundwa bitoroshye, bisaba kugira ubwenge, bisaba kwihangana bihagije. Ikindi yabonye ko gukunda byonyine bidahagije, ahubwo kugira ubwenge aribyo bigomba kumufasha, bikamusaba nanone kuba yarwana mu ibanga rikomeye. Umunsi umwe nijoro Hurrem yicaye wenyine, areba inyenyeri, aravuga ati: "Muri ubu bwami abantu baraseka ku manywa, nijoro bakagambanira abandi. Nanjye ngomba kwiga uwo mukino." Mu gitondo gikurikiyeho amakuru yakwiriye ibwami hose ko Sultan Suleiman yahisemo Hurrem kumugira uwihariye. Abantu bose baratangaye, abagore b'umwami bararakara, ubugambanyi buratangira, batangira kurushaho kurakara. Mukeba we, ariwe mugore mukuru w'umwami Mahidevran, ararakara cyane, aravuga ati: "Niba atagiye nzamukuraho njyewe ubwanjye." Hurrem abyumvise aramwenyura buhoro, aravuga ati: "Urugamba ruratangiye kandi sinzigera ntsindwa." Ahangaha ushobora kwibaza: ese Hurrem azashobora koko gutsinda abo bahanganye? Ese urukundo rwa sultani ruzarokoka ubugambanyi bwo mu bwami? Ibi byose tuzabibona mu gice cya kabiri, kuko iyi nkuru yacu ni ndende, izavamo ibice byinshi bitandukanye. Niba ushaka kumenya ibikurikiye, kanda subscribe, kanda like, nyandikira uti "Part 2" muri comment. Niteguye ejo kugukorera chapter 2 cyangwa se igice cya kabiri kirimo intambara zikomeye, ubugambanyi bukabije n'ibyemezo bibabaje cyane. Hanyuma gerageza gukanda subscribe, ukande like, Gerageza gukora subscribe.